Wandaya, wandaya. Mwigira ntabwo mujya gukora cours ku ishuri? Ntabwo wiga cours? Wowe ibyo nasize waba wakoze, wabikoze cyangwa ntabwo wabikoze? Urabona atari satani hariya wibutse. Rebera noneho ndaka iki gihe. Wibutse kwanika, uze kwibuka kwanika man, mbivuze cyane, uze kwibuka kwanika man. Moneris. Elise, ikirahure cyanjye ntukizi? Kuki utakinzaniye mama? Papa, ngewe inyota ari kukwica iyo njya kukireba, kandi icyo gikombe nicyo cyari kiri hafi. Atakubeshya papa, ndagira nkubita agatakura. Murarwanye se? Papa. Ese tareba ari bwabo byarije. Ntabwo nanjye byanyobeye, ndabona n'amasaha tujyanye saa 6, ndabona zigeze. Kandi barimo bahamagara, mbonye bampaye message kuri WhatsApp ngo twabatindiye. Ahubwo reka mvuye papa y'isi, urabona bariya bana bazajya ku ishuri mu Kwakira. Yego. Kandi iniforume zabo zose nabonye zarashaje, rero ntabwo wari ukwiye gushaka amafaranga kubagurira izindi. Ubwo ndumva ari ukwihutisha ahubwo ibintu niba mu kwa cyenda, nk'aho wagiye kugera mu kwa cyenda n'ejo bundi. Ndaza kureba nimugoroba uburyo mushakira amafaranga, uzajye kwa wa mutayeri ukora. Yego. Se Elise na Kabosi bagiye? Elisi! Kabosi! Elisi we! Elise, Kabosi, muri he? Munzanire amazi yo kunywa. Naho ubundi ni ukuntu twakwiranda tukareba ko tubikora hakiri kare. Twubaka umuryango mugari w'ejo hazaza. Umugabo n'abamotari. Papa, tuba tubitabye. Munsi muri mu biki? Amazi yo kunywa, shaka amazi yo kunywa. Ntabwo nabasubiye njyewe papa. Mazi papa, ntabwo niwe papa, ntabwo ari njye uhamagaye. Ni njyewe papa abwiye. Ntabwo ari njye uhamagaye. Niwe uhamagaye. Ntabwo bucura. Eh? Ntabwo ari njye Uzi bucura. ko urucura n'uburyo bw'umujyana amazi, ntabwo njyewe nimero cyawe. Yenda. Kajyana nawe. Yenda. Uretse uretse nkajyana ayo mazi kandi papa abwira. Wandaya, wandaya. Urabona atari satani imwe mbi. Buriya nanjye ndumva mbonye umwe aca aha undi aca aha, aho hasi cyangwa bari ibintu barimo by'amafuti mu gikari, ntamenye ibyo ari byo. Reba nk'uriya imyaka afite ugikinisha igipupe. No mu ishuri sinzi uko bizagorana. Ariko ni abahanga mu ishuri. Ni abahanga ndabizi, ariko uze nkanjye wewe wirirwa aha ngaha ntujya ubona ajyana n'igipupe ku ishuri? Ntabwo ajya akijyana, ariko tuba dukomeza tunasenda, buriya bizajya bizashira, bizamushiraho. Papa, mazi ndayafite. Wihuse se? Bari ukunyuzamo. Papa, watubwiye ngo iki? Ese iki ni igikombe? Ntabwo watubwiye ngo kino gikombe ngaho ujye uzana igikombe? Uretse ko nabonye mwihuta nkagira ngo mwagiye mu kabati mukazana cya Dore neza, njye ntabwo ndi bonje, ntabwo nazanye amazi, nahise nigendera. Usibye ngo ikirahure mweramo. None si inyota ikwishe kandi? Dore ni iki gipupe kigutesha. Data, papa, papa, iki gipupe ibintu gikora si bibaho. Noneho aranagusuzugura, noneho yarambwiye ngo azakukubita ngo nagera 18. Oya, wibateranya, wimubeshyera, ntabyo yavuze. Ndi mama we, njye n'ubundi uranyanga, sinzi impamvu. Wapi, ntabwo mwanga. Mbese mama, Mwese Gusa bakunda arakwanga. kimwe. Arakwanga yarakubyaye. Iyi karanyaga, none se papa, impamvu yo kunanyanga kubera iki? Ahubwo reka nkwereke. Niba ari umugore wawe, kubera icyo aguhaye igikombe kimeze gutya ntanakugira inama? Ntabwo natumye umugore wanjye, natumye mwebwe abana banjye. Abana. Ese njye ndimo monerisi? Elise, ikirahure cyanjye ntukizi? Kuki utakinzaniye mama? Papa, ngewe inyota ari kukwica iyo njya kukireba, kandi icyo gikombe nicyo cyari kiri hafi. Atakubeshya papa, ndagira nkubita agatakura. Murarwanye se? Ese muvuye aha ngaha mwirukanka mugiye kugenda? Ariko Kabosi ni umunyamafuti, iki gikombe nta n'ikintu kibaye. Ndumva abamotari bari hasi. Ntabwo Kabosi ajya amenya Mugende. yuko Elisa ari umwana, ntabwo ajya amenya ko ari umwana. Turabisubiramo n'ingabo. Natwe turabakunda. Ntabwo munkunda, narabibonye. A few moments later. Noneho. nshinyikiraho uranyanga. Utanyanga se utanyanga? Usubira mu mutima, ndagukunda guhera ku mano kugeza ku musatsi. Kandi uranyanga. Ariko nkubwire, harya ntibyarera nyarejo byabaye, uribuka papa adutuma amazi ukanyura biriya bintu? Ibyo ariko tujye tubwire. Ni byinshi wowe ufite umutima w'umukara n'ufite umutima muto. Umweru, wambabariye kuko tukabana neza, ko nshaka ko tubana neza muri ino minsi. Njye ntabwo ibyo bintu nabyumva. Urumva uko nagira kose ntabwo nabyumva. Wowe ubu mbeshye, urumva, rimwe, kabiri, gatatu. Ngura iki kugenda, ibyo byasigaye sinzongera kubigira biryoheye byose. Ndayikunda, ndayikunda. Kugenda mu kanya umukobwa naza. Ibyo bireke, ibyo bireke. Reka nongeraho n'igikoma n'icyayi iyo. Nta kibazo, ndabikunda, ariko nyine ibyo bintu umukobwa Najya najya. Urabona atari satani. Ndebera noneho ndagapfa iki gihe. Nyine agiye. Ma inka data, turashize none kandi ibyari imikino biravamo ibindi, nta bwoba ufite. Uri imbwa gusa, uri imbwa mbi. Ute? Uri imbwa mbi kandi wa mugabo. Kurusha umwana wanjye agiye kumva. Nta kagifite ariko ndakanga. Aho kubibana ni nkaho. Gihorana ibintu bye bikomeye. Ikigoryi. Uriya ni umukozi wa hano mu rugo. Biranamusa, mbonye uburyo yambaye n'uburyo avuga mu Ntabwo namwe cya kigo cye kare ntabwo kino dupfundije ubundi ubwo tuvuganye. Harya wibutse kwanika, uze kwibuka kwanika amazi. Mbivuze cyane, uze kwibuka kwanika amazi wagira ngo uze kandi izuba riri, uze kwibuka. Turashize noneho. Umukozi. Cya kigo umugabo nawe ntabwo tuzakivamo. Akumana ya mico yawe wongera urayivuga. Uzi ko papa yandikiye SMS ngo biriya bintu birantunguye, usigaye usuzugura papa, noneho akakubwira ngo umumese rukanga. Ibyo ntabwo ari byiza, ibyo ntabwo ari byiza, uzabyihane. Yamaze no kunywa n'ikinini. Kumva ibintu biri kumukara, wibutse kwitabaza. Hashize igihe kirekire. Tujye mu nzu tujye byaba bigoye. Irisi we. Urabona Ibyo atari nasize mvuze ngo mukore mwabikoze? Byose byarangiye. Uyu mukobwa amakuru yiwe, imyaka yawe itarenze 12 utangiye kuzana abakobwa mu rugo. Aha se niho mwigira? Ntabwo mujya gukora kuru ku ishuri? Ntabwo wiga kuru? Turashize noneho. Wowe ibyo nasize waba wakoze, wabikoze cyangwa ntabwo wabikoze? Kabosi ambwiye ngo iki kuri telefone? Rwose. Kabosi ambwiye ngo iki kuri telefone, kandi umaze kunanira. Namaze.